Ese igitondo cyiza nshuti zanjye, nshuti z'akadasohoka, Uwiteka aduhire. Twagarutse muri ka kanya k'amakuru meza ya Ntimba ya Ravi. Ntabwo uyu munsi mbatindire kuko ni isabato muba mubizi ko ari umunsi w'ikiruhuko ku bayemera, namwe mubifata nka weekend, weekend nziza. Aka kanya nje kubaha amakuru atariho ivumbi. Mwabimenye ko Aline yari yivuganye uwo yifuza ko amubera nyirabukwe. Abagabo bazarikora nshuti zanjye. Ngaho tekereza ko twaje gusanga Ravi na Aline bahuza umubyeyi. Wowe wabyemera ko bahuza umubyeyi? Mbafitiye amakuru menshi uyu munsi Aline ageze iwabo, tugasanga se wa Aline ni wa wundi twabonaga Ravi yerekanaga ku ifoto. Hari ahantu bihurira, hari ikintu ukuyemo? Ibaze ukuyemo ko Ravi na Aline bahuza papa na Manzi na Mimi n'ukuntu bazirana bose. Byahinduye isura, byahinduye isura, wowe utarakora subscribe ku Ntimba ya Ravi, wowe utarakora subscribe ku ncamake hano kuri Wina Entertainer, ndagusabye kora subscribe tujye tujyana umunsi ku wundi, umenye byinshi turi gucukumbura. Guhera ku wa mbere turajya tuza noneho tuvuga umukinnyi n'ibyamuranze n'impamvu yagiye muri sinema n'ukuntu abayeho, twinjire tuganira nyine ibyegeranyo byabo ndi kubibakusanyiriza, mbabwiye nti byagenze gutya na gutya. Kandi hagati aho namwe ushaka kuri sinema nyarwanda, ushaka iyo twajya tuvugaho tuganiraho mbere y'uko isohoka, ndahari nyandikira tuganire tumenyane, tuvuge kuri byose dushaka kuko uyu munsi ni uw'ibyishimo, umunsi w'umunezero nshuti zanjye. Yes, ubwo Aline rero bari bamubwiye ngo natahe, yihinnye hirya atega nyirabukwe hafi kumuniga, Imana itabarira muri Manzi, Manzi aratabara. Wa munsi w'ikirori wageze, 27 twari dutegereje, ya anniversaire yaje, ibintu byakomeye. Imyiteguro yabaye imyiteguro, mbwira Ravi azi ngo anniversaire irabera mu rugo, nta kintu na kimwe abiziho. Shema na mama we bamuhishe disi we, mbega umwana masikini, yahiye yakubuye imbuga yose ngo agiye kubona abashyitsi, kumbe ibintu byagiye ku rundi rwego, n'impeta zamaze kugurwa disi, rya jambo riravuzwe, nyir'ubwite yegukanye umuntu. Abakunzi banjye, ka twigarukire tugaruke inyuma ho gatoya, tugaruke inyuma ho gatoya, kuri ya mabandi ya Aline, ya mabandi ya Aline burya umwe muri bo ni inshuti ya Manzi, Manzi musaza wa Ravi, aramenya amabanga yose rero aganira inshuti ye atazi ko uwo abwira ari umuvandimwe we ashaka kwica, mbega akababaro, mbega ishavu. Ariko nyine ubwenge ngo bwaziye gukoreshwa mu gihe cyabyo, yabashije kurenzaho kugira ngo akomeze kumva imigambi anisabira kujya muri iyo team. Kandi mwibuke ko yari afite urugendo rujya hanze, akamaraso si ikintu, ntabwo wakumva umuvandimwe wawe agiye kumugira nabi ngo wurire indege ugende, hoya. Nyemerera uze gukurikira byose, ndahari ngo mbikugezeho, nkubwire byose uko bigenda. Like, comment na share, ubundi twiganirire akantu ku kandi. Imana ibahe umugisha rero, ndaje mu kanya gatoya.